kimwe nuko umu sportif akamenya yuko ushaka respect nkiriya ugomba kujya mu gipadiri niba ari muri football bazamuvuga nkuko bamvuga nkuko bavuga undi wari we wese as simple as that ibyo yareze na amahomvu icyo na period nta nibindi shaka gusubiramo what is it yes nundi byari byaturutse ku magambo watangaje amagambo mvuze ari legitimate cyangwa ntabwo ari legitimate what is your problem kibazo mfite yes ni kihe nta mpungenge mfite ko wenda zikise erega twebwe nago tuniganwa ni jambo nta nubwo abanyamafuti bazagira imbaraga kurusha abanyakuri turashaka guca umwanda niba tuvuze ko abantu basifura Arabi Said yari ibye cyangwa ni yibye yari ibye cyangwa ni yibye sis ibyo se ni cyaha niba cibi babanze bahane Said mbere yuko bahana abanyakuri nkatwe dushyira amafaranga yacu mu mupira w'amaguru what the hell is that please cut the crap thank you